Dutangiye filime yacu Intonganya hagati ya Tsindagira ndetse na nyirabuja cyangwa se na mukase wa MK. Muri rusange ni ibibazo gusa, inzara itangiye kuba yabarya no gusubiranamo. Ikindi kandi barimo kubwizanya ukuri kubigiye kubabaho, ari nako nanone batwereka Kamariza, nyina wa MK cyangwa se wamubereye umubyeyi, amubwiza ukuri kubiri kuba hagati ya MK ndetse na Morgan, ari nako nanone Kamariza mutoya asobanura ibihishwe inyuma ya Morgan ndetse na MK. Nyamara Kamariza mukuru yaje kuba yahuza amakuru yari yahawe n'umuhungu we MK, ari nako nanone batwereka izindi mpande MK. Uku nguku ari nako filime yacu yaje kurangira akubitana cyangwa se ahura n'abo tuzi nk'abicanyi, harimo Morgan, Tiger na Diamond. Muri rusange ibibazo byari ibindi bindi. Mu by'ukuri wakwibaza ngo ese iyi ntambara iraza kurangira gute? Irakizwa nande? Dutegereje episode ya 38 ku munsi w'ejo, isaha nk'iyi ngiyi ya saa 5 tuba twakiriyeho filime. Gusa igitangaje ni kimwe, ni uko nyine kabone nubwo tuba tuzana ubuhayidi nk'ubu ngubu, buba hari icyo bushobora kuba bwabamarira kano kanya kugira ngo byibuze mubashe kuba mwakwiyumvisha uburyo episode ikurikira izaba inameze cyangwa se izaba inaryoshye. Gusa aka kanya ingoma irarura, cira ibyo wamize, ubu birarura. Uwo nta wundi ubibwirwa, ni Morgan. Mu by'ukuri igihe kirageze ngo mubone ubuzima budasanzwe hagati y'aba bakinnyi bombi b'iyi episode. Mu by'ukuri intambara iratangiye kandi amaherezo hagomba kuboneka utsinda n'utsindwa. Ibaze uti ese mu by'ukuri MK aranesha aba bantu batatu cyangwa bagiye kuba bamwisasira? Muri rusange reka kwibaza icyo kibazo uhinze imitima. Turabizi neza yuko nk'uko yagiye abisubiramo, aba bose ni abana kuri we. Ikindi kandi bagerageje kuba batinya umugabo wa masike. Ese Morgan igihe cyo kuba yakwambura MK masike kirageze koko, nk'uko yabihingukije mu kanwa ke avuga ngo amahirwe arabonetse, turi benshi, tugiye kuba twakuramo umuntu umwuka? Cyangwa iyi ni mistake ikomeye, ni ugukora ingwe mu jisho? Muri rusange reka twinigire tudashidikanya ko episode igiye kuzasohoka umunsi w'ejo ya 28, ya 38 kwanza, izaba imeze neza cyane kandi inadukora ku mutima. Wowe utarakora subscribe, ukande like na share, bikora uyu munsi. Gusa n'ubusabe, ntabwo ari agahato. Murakoze cyane, turi kumwe, ndabakunda gatanu ku kandi. Reka tuzahuze umunsi w'ejo.